Mbe Kibo, Kibonge, wajya uzimye n'amatara kuva bwakeye? Amatara yirirwa yaka ko nta muriro ugura. Ntabwo nabibonaga. Ngaho sura mu nzu rizimye. Wa mukecuru yampamagaye wahahandi mu gikoni, muzehe reba uburyo wangeraho ndarwaye, none rero usigare ku rugo ngiye kumureba. None se yatse tukajyana? Cyane cyane si waguma ku rugo, waguma ku rugora singo guma ku rugo. Watse tukajyana. Nese tujyane he? Watse se tukajyana. Nese turajyana, nese wagenze kujyana ndabyanze, ubwo ntabwo wagera. Ntabwo nshaka kuguma mu rugo. Kuko undebereye ku izina ry'Imana, gusa uragenda wambaye iki? Nta mwenda wo muri iyi nzu kigukwira. Gusa uragenda wanitse ibibida, si wa mukecuru yagira ngo cyangwa se abaduhurira mu nzira. Ubusa nije ryakura. Kuti ryanjye isura ryanjye urituragaburitse, ushaka kwirirwa ugenda nka za rohombi zabuze aho zinjira. Tukajyana. Ushaka kujyana nanjye? Nawe. Si we sigara mu rugo, noneho ndakubwira nti si wowe mwana we ko nta mwenda n'umwe ukigira kandi ukaba ubizi, rikutse si ryose riragukwira se mbarara he mbara kiranga shegamo funga funga ego ntabwo rigukwiriye, si kuko uragenda umeze gute? Ubundi se. Nese nagufunga ngo nisugure sute kumbona usa rw'umweru. None se ko ntabwo unkwira? Nese waguma mu rugo kutagukwira n'ikote rikaba ritagukwira, waguma mu rugo byagutwara iki? Ugateka wa muceri, gumye mu rugo ugateka. Nta muceri nshaka. Ushaka iki? Nshaka inyama. Ego ifiriti firiti, ndakubwira ngo kinga aho ngaho duhambaye tugende niba ushaka kuryama, ko ubu usigaye ku rugo ibintu byose si wabyana. Nabyaniye. Ngaho kingana ego uregerayo wa mwana hambara tugende ego kunindagire ewe cyo ngaho uri. Jana se tuzageraho ryana, tuzageraho ryarira. Tugomba kujyana. Tujyana se hehe? Tujyana hihira ngo wihute wihutera. Nshaka kugenda wenyine. Nisi wahamba. Bise wasigara mu rugo ngoya ngo turajya. Ugomba kujyana aho ugiye hose, ntabwo nabyemera. Siba karindagira ugasigara ku itongo wese wari usigaye mu rugo wenyine, ntabwo nari kutebuka. Mbega nari nkubwiye nti ngiye kwihuta nje kureba mu gikombe ndebe wa mukecuru, ngiye kumureba ngaho da aragandaye. Ubundi se papa wamera? Gahekwe n'ingona gahekwe n'impyisi, kuko noneho dore ukiriyicaye si shaho, si kuko tuzagerayo se gute? Si wahaguruka tukagenda, wahaguruka tukagenda mwa. Tugomba guhaguruka tukajyana. Ego none si bwo tuzagerayo da wahamba, si kuko n'uwaba agiye gutabara yasanga batarangije gushyingurara. Uzagenda wenyine nsigare mu rugo wenyine. Si bakarindagiye bitwaye gusubira mu rugo ukamenya ko wasubiye mu rugo. Yewe nari nkubwiye nti ngiye mu gikoni gusura wa mukecuru, ndakubwira nti nugukata rimwe nkahita ngaruka, none si bwo tuma ngenda. None se tubasingirayo ngwiki? Ni kure. Tari kure. Dutege Surabona imodoka. Ngwiki? Dutege imodoka. Amafaranga suragase. Uragaze. Ngwiki? Uragaze. Tuhere n'amacinya akarindagira si wakampaye. Ariko ndakubwiye, wajya wihuta, sindakurusha kwihuta. Ninyura hano. Ha, si koko nta mukecuru nari namubwiye nti ndeza kuzinduka. None se nimba ngiye mu masaha, reba igihe twahira dutega imodoka. Imodoka ya mbere wayitobeye amapine atatu, indi uyitobora atatu, indi uyitobora kumwe. Ndageza kugutegera moto, nazo urazipfumagura. None se ubundi ubujahe gusa utagomba kugenda, waza uraguma mu rugo. Uba ugiye hera yakubere kubwiye ngo gume ku rugo. None se ariya amafaranga yose waje untangisha, imodoka ya mbere yatobotse amapine angahe? Ane. None se agane waviriye mu buntu, ntabwo twakwishyuye ngo amafaranga y'amapine ane? Twakwishyura. None iya kabiri yatobotse amapine angahe? Abiri. Nyumvira ku izina ry'Imana. None ndakubwiye nti si mwana ufite ibiro 600, waje urasigara mu rugo, ntabwo ushobora kumva. Kandi nari nkubwiye nti ibyo ari byo byose ndaza gukata gake, urumva, ariko kutumva. None moto yawe wayipfumiye zingahe? Abiri. Nyumvira ku izina ry'Imana, tambuka se tugende. Guhera ku note y'100 naguhaye zose uzaziteranye, uzimpereza, ari amafaranga menshi. Uzashyiraho n'ayo yapfumukishije amapine, urumva? None se papa, ugiye kunyishyuza kandi ndi umwana wawe? Si wavayo tukagenda? He, wavayo tukagendera, wavayo tukagenda, wahamba aha ntabivuga cyo cyagushobora, nanjye naba nduhutse. None se Urumva? ndakukavuga wowe pa. Yaba wikutaga hasi ugahita wuma. Sibwo kuki udahise wuma ngo iki? Ndanyura. Ngwino unyureho, ngwino nkandagire unyureho, sindi ikiraro, sindi iteme. Cyaho waje urihuta ukareka kugenda unkurikira, uracyariyora. Si noneho aho ngaho urahanyura? Nose aho ngaho si noneho uranyuramo ra? Ego, abantu bazajya bajya ngo nkugaburire iki koko? Ewe we, si wowe wabona uhaciye, si abantu bazajya ngo nkugaburire ibiki? Ako papa wambyaye ukambona. Mukecuru, yewe mukecuru we, kuko dore waneye n'umwana usanga ntawe uhari, kubera ni namubwiye nti ndaza mu gitondo, none nze saa 5 z'ijoro. Si kuko wambwira ngo mukecuru, ewe we, ndabigira ntese? Ubwo nyine dutahe, ntawe uhari. Kubona moto byose si wowe wabiteye, byose si wowe wabitera uje kungenda. Ni nakubwiye si waguma mu rugo mwana, ko ngiye kureba umukecuru. Reba utumye mukecuru nsanga ntawe uhari. Si koko uwo mukecuru, ariko sinamurenganya. Sura komanga komanga icyo abona adakinze, sindagenda ntamubonye byose kubera ngo kubera kutumva. Papa, ihangane. Ngo iki? Ihangane. Si bakarindagira kwihangana iseni bundi utari igicucu. Iyo uza kumbwira nti rero papa, genda kureba uwo mukecuru, ntihu mbona yanagarutse. None reba igihe tugereyeyo, yarambiwe, arigenda. Ihangane, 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 si barabika ntabyagara ko byose ni uba wabyite, ni ukudakubita inyana y'inka. Semayi nagukubita, sinakubasha. Kuri 600 upima, bigize. Fata inzira utoshore dutaha. Sinagutuma guhinga, uzajya nkurera gusa, nzajya nkureba ugaramye, nkurebe ubyutse, nkurebe ugenda, nkurebe wikatiza nyine. Ubwo nyine uzajya wirirwa ukata, uzajya wirirwa urakata. Hari ikintu ushoboye? Si ukwirirwa wizengurutsa, waba udahagaze ukaba umeze nk'umuhobo. Sinagutuma kuzana n'utuzi, yewe ndatwizanira, none ukantera umujinya. Uzagaruka ejo bundi, cyagaruka ejo.